icyo navuga ku banyamahanga si nta kintu kinini nabivugaho kuko yenda imyanzuro arayifatirwa gusa icyaba cyose nuko iyo umukinnyi yiteguye gukina haza umunyamahanga ataza abayiteguye gukina kandi nta kiba kigomba kumusubiza inyuma icyo navuga rero ku kipe y'igihugu ntago ari ukuvuga ngo ni ugukina cani gusa n'izindi kompetisiyo zose twazikina kandi twe turi tayari ntago ari ukuvuga ni cani gusa muri kwalifikasiyo zitandukanye igikombe cy'isi shan niyo kan ubaye mu by'igihe kirekire ariko iyi campaign utubwiye kuri kan na shan ndetse na coupe du monde mwebwe uyu mwaka murabona umwihariko ari uwujyanije n'izindi zagiye zibanza hagiye hahinduka ibintu byinshi cyane ku kijyanye n'abakinnyi n'imitoreze yagiye ihinduka akaba ari nacyo kiri kudufasha muri iyi minsi gusa haracyari byinshi byo gukora n'umutoza haracyari byinshi byo kwigisha gusa uko iminsi igenda niko tugenda dutera imbere mu mikinire no mu myumvire ari wowe uhitamo uyu mutoza wakwemera ko mwongera amasezerano cyangwa warekomanda ko mugumana by'igihe kirekire aha ku giti cyangere zirita afite zirabimwemerera ko yagumana n'abakinnyi bakamwongera amasezerano nk'abakinnyi mu banyuma ni umutoza mwiza nta kibazo ni nk'umubyeyi nta kibazo barenga turimo turareba imyiteguro y'amajonjora y'igikombe cya Afurika ndetse ajyanye na cyane ariko hagati aho ngaho hari umukino uri kuvugwa wa APR na Rayon Sport ushobora kuba wajyamo hagati aho ngaho ese ubundi nkawe w'umukinnyi APR na Rayon Sport bishobora gukina nyuma yaho y'iminsi ine hano ku mahoro namwe mugakina nk'ikipe y'igihugu hari icyo binanije ku mukinnyi mu by'ukuri umukinnyi abereho gukina urumva nibapanga ko tugomba kuyikina match aho hagati tugomba kuyikina nta kibazo kuri njye nta kibazo nabibonamo kinini cyane ni imikino ibiri dufite ikomeye kandi izaduha icyizere cyo gukomeza imbere cyangwa cyo gusubira inyuma gusa icyo nabizeza ni uko muri iyi mikino ibiri tujya gukina na Benin tuzakoresha imbaraga zose zishoboka kandi ndizera ko mu gihe tuzaba twakoresha imbaraga zose zishoboka Benin tuzayikuraho amanota kuri match ya Lesotho Fitina twabonye utanga assist ku mukinnyi Jojea ndetse kuri ubu ngubu hari undi mukinnyi ikipe y'igihugu yungutse ukina imbere hari nizeye inyungu zo kugira abakinnyi benshi baturuka hanze bakina mu myanya iri imbere aho mushobora kugunganira kugira ngo ikipe y'igihugu yitware neza ikintu cya mbere icyo navuga cya mbere ni uko nk'abakinnyi bakina basatira cyane baba baturutse hanze bafite byinshi batuzaniye kurusha yenda abakina mu gihugu indani kuko icyo navuga uruhande rw'inyuma rwo ntago umuntu aba arashudikanyaho cyane ariko uruhande rusatira abashaka ibitego nicyo kiba ari ikibazo buriya gikomeye gusa iyo tukomeje kubona abakinnyi bavuye hanze baza bakina mu mashampiyona meza natwe biradufasha kuba yenda hari insinzi twageraho cyangwa tukinjiza ibitego mu buryo bworoshye